Haya, haracyasha fizo naba uno ndigarukiye naza mwajahe ndiganye ya yihangane absurd ngo bantu ntabwo banzira ndetse umunsi bazamenya uzaba ari umunsi udakurikirwa. Ok shafizo ndongeye ndigarukiye rero icyamamare namba uno hakurya iyo nino ngiye gusobanura episode ya mbere ya filimi yitwa ko w'ikibi. Hey jambaye murebongera ubundi ibonye subiza inyuma nyagasani ni umuzuko w'ikibi episode ya mbere season umuzuko w'ikibi dore ukuntu umwana acana amaso we ikibi cyongeye cyateye ngiye kugiga njyewe ubwanjye ndakurikiza amagambo bwihangane. umva kirambona nyagasani mana uyu muntu araje aravuze ngo ikibi cyongeye cyateye ngiye kugiga njyewe ubwanjye kiraza kumbona nyagasani ndi kumwe namwe chavizo the week. Dore umwana we araka ibiganza biraka nyagasani mana. Kumbe hano mu ishyamba harimo wabukereye, harimo wabyacanze byakaze ukuntu ameze we. Ni umuntu uri mu ishyamba nijoro umwe ariko bana abantu bino bintu baraza kubishobora. uyu muntu yageze muri bino bihuru wenyine muri ijoro aje kumara biki mitsutsu nimba ari nyagiso ariko bana yajyanaho ikintu kikumbabaza umuntu yambaye bodaboda turagitambuka we murabibonye hari icyamukuruye hasi umwana yatambukaga niba mutayibonye musubize inyuma gacyangwa mwihangane byamukereye turakaboko kirakwega no hasi ngo pi ikanze we dore umwana w'i Rwanda yewe dutangiye kuganya. itonde filimi ni uko itangira nziza, filimi z'ubwenge iracyari mu ishyamba uratambuka muri kumva ayo majwi hano hari abandi bana bahagaze gutya bari gukanura gutya ubu murumva ayo majwi ikintu cyarabakanze sinzi niba mutayibonye we ngereka asubize inyuma murebe umva kera wobo reba umuvuduko we buri kintu kibari imbere dore amaso nimba ari umuntu nimba ari igiki dore amaso we dore amaso kandi ni uwo muntu reba umuzuko w'ikibi nyagasani imana umva amajwi ari kukivamo kandi ni umuntu urusiga aho ngaho abana bakadura bishe kumbe wa muntu twatangiye kimukwega hari ikintu kimukwega ari kumwe nabo dore ukuntu abana bakadura amana yacyo we kibaterereza imyotsi abana bambaye utubodaboda disi mama reba ikintu kibari imbere nyagasa umvijwe nyagasani mu ishyamba ryuzuyemo ibirura rimwe
gihita kimurigisa. wa mwana agiye he? Wa mwana agiye kiramutwaye ndakura hirya. mureke twirukanke. Nimureke twirukanke Nyagasani Imana, ibintu byakaze we. Nawe uri kundeba Nyagasani Imana, ntabwo waba ukiri hano, mureke twirukanke. twirukanke turi bangese kamaze gupfa nawe. Twirukanke turi bangese kamaze gupfa nawe. Imana Nyagasani ngiye kwirukankira. ngiye kwirukankira mwa. Ntushaka kugumaho. Ntushaka kuguma aho ngaho, ndabona ibintu byakaze. Do umujama caho, umujama caho. Do acaho wenyine. gase mwakabyara mwari. Uyu muniga se wakabyara. ngiye kwicara. Ngiye kwicara aha ngaha. Ndapfira aha ngaha. Uku mva ndapfa ruzungu, ndapfa kigabo. Uku niko abandi bose bapfa. kandi ndapfa nk'ingabo. Ndapfa nk'ingabo sha. Nyagasani Imana, umwana yaricaye. Do wenyine n'ishyamba. Do kurikirane murebe, mukurikirane murebe episode. Iyi ni episode ya mbere. Do ako kanya mutipa aribo yirukanka barakwereka ngo mbere y'iminsi 2 yuko bira byose biba byose bira byose tubonye. Niko episode yacu itangiye Nyagasani. N'uburyohe ngira ngo ndababwira je n'uburyohe. Ntabwo ngomba kubazanya ibikaritani we. Bikarikana n'abanyafurika dusigaye dukomeye. Nabyo mwari muzi. Dora amaso. Umva umuniho, murahumvisha umuniho. Umva imvugo bantu bima. Ishyamba ntabwo riherutse gutanga amaraso mana we. Sasa iyi ni episode ya mbere, reka tuyisoreze aha ngaha. Ngira ngo murayibona, tuzongera kuri episode ya 2. Abaryohewe banyandikire muri comment bambwira ati dukomereze man, dukomereze shushu be. Sawa, ciao mukane subscribe ndetse na share mukane na comment kugira ngo dukomeze turyoherwe. Ciao bye.